Izindi comment zagaragaye nuko n'umuntu ari kurifarasha, urabona ko Satani ari kumanuka ava mu ishushanyo bari bamuhaye, amababa yatendeye nayo uriya muntu wari ku ifarashi yari yambaye cyangwa se yari afite, ubonaga ameze nkayo neza, niko yari ameze, urabona ko ameze kimwe. Ya rero biragoye, biragoye, ariko Imana idufitiye mu mababa yayo, izajya iturinda mu mababa yayo, ntabwo tuzaba, izajya idukomeza buri munsi. Imana rero itugirire neza. Nibyo nagira ngo mbabwire ngo niba uri umukristo, ube maso, usenge kandi umenye kubaho kwawe, kuko igihe turi kuganamo cyegereje. Ni igihe cyo gutaha, ni igihe cyo gusenga, ni igihe cyo kubana n'Imana, ni igihe cyo gutunganya iherezo ryawe, ukamenya ko iminsi y'ibihe yaje, kuko ikigaragara ni uko Antikristo ari gutegurirwa amayira yo kuza ku karubanda ngo aze agaragara. Noneho nta n'uzagira isoni n'ubwoba bwo kuvuga ngo nguyu, cyangwa se bwo kumva ko yamwakira cyangwa se yamubona.